z'urukundo kuko bwira ngwicyo utifuza ko umugenzi wawe ukorera nawe tuzifuze kubikorera abantu kandi nimba hari icyo wifuza ko bakugirira ukigirire nimba utifuza ko zubaka umwana wawe bikwiriye no kubaka umwana umunaziri ni umuntu agisuhuzanya gusa hagomba kubaho ifekite mu muntu ngisuhuza pasiteri agomba kumenya ko ndi umukristo ndagushima ibi mpamvu gano kubivuga ndi ku gatuza niba mfite umwuka w'uburozi nkaba nshobora guhagarara ndi kubaha nkaba nshobora kuririmba ndi umurozi nkaba nshobora kuririmba ndi umusambanyi nkaba nshobora kuririmba ndi iki umva nkubwire soka wa 42 soma muri Luka igice cya mbere umurongo wa 42 aravuga ngo avuga ijwi rirenga ati mu bagore urahigwa n'imbuto yo mu nda yawe irahigwa mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami Imana yanjye agenderera amen tujye n'ubundi muri Luka hirya gatoya ibice 10 umurongo wa 29 Luka ibice 10 umurongo wa 29 haravuga ngo ariko uwo ashaka kwigira shasha ndagana n'ikinyarwanda cyane ashaka kwiyobora abaza Yesu ati hajya mugenzi wanjye ninde Yesu aramusubiza ati hari umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko agwa mu gacu k'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga ashigaje hato bapfe nuko umutanzi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera 32 n'umurewi ahageze nawe abigenza atyo nawe urumva arakikira arigendera yareba wa muntu bakubise bakamwambura n'ibyiwe nawe arigendera ariko umusamariya wari mu rugendo we amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma aramwoza amwomoza amavuta ya elayo na vino amushira ku ndogobe ye amujyana ku icumbi ry'abashitsi ubwo ni kuri hoteli amen aramugwaza Imana yibazwe ikindi ndashimira Imana kubwo bacuranze neza yanumvira iserimbo kuko mu buzima bwanjye nkunda ibintu byinshi byo mu nzu y'Imana ariko nkundamo n'iserimbo ko natangiye gusirimba ndagira ngo kera kabisa ndi mutoya nk'awa mwana usirimba neza amaze guha Imana ndagira ngo niko naje natangiye ngana ndashimira Imana kubw'uno mwana twahuriye Karangazi yakubise umukunga neza ndawumva n'ubu nyine warubwiye nko kumusaza nari mbibonye ndahagarika nifate ndashimira Imana kubwa mugunga nararimenye izina ryawe akubita umukunga w'abagabo rero no ufite ikiro ukawumva ko ahacuranga ibintu biremereye hanyuma mwene data wo twazanye kugira ngo ndafata iminota mikeya kugira ngo ntaza kubarambira ariko muri iyo minota mikeya ndikumva ngiye nko gusibika ndikumva ngiye nko gusibika
kuko muracuranga muri batatu kuri yose umwe arabanza undi akurikire undi aheruke sibyo bino banza papa kandi n'ubundi murabanza haleluya nezerewe Imana kandi Imana niyo kunezererwa kayinezererwa kubera ibyo yakoze ashimwe Yesu araryoshe haleluya karibu ndagira ngo muramuka karibu na Joshua cyagiye bakimara gusimbura Mose hari ikintu cyabaye baratashe bamaze kugirika nande haza kuba ikintu gikomeye muzi ko bari abagabo aribo babiri bavuze amakuru ataraye icyamugongo bakavuga amakuru nyayo bageze mu muhanda bagarutse gutanga mesaje nibo uko ari abandi bagarutse kuvuga amakuru kandi bavuga amakuru masa ariko igitangaje Joshua yaje kwibagirwa kare yaje kumwibagirwa ko bacanye mu mibabaro barwananye intambara baburaranye baraye ku musozi muzi ko babaga mu gihugu cy'ubutayu kuva muri Egypte kugeza muri Israel kari agace kose kariya kose ni ubutayu izuba n'ibiyoka byo mu butayu byabaririye hari bari kumwe ariko bashitse muri Kanani aramwirobe wageraho yamatangira kuvuga ngo muhunga ni mwene wacu n'uyu nawe ni mwene wacu iki kibanza uzubake inzu yawe nawe uhangaho uzubake inzu yawe twatashe igihugu yibagirwa kare bagwananye ubwanwa aramwibagirwa no kubwimana icyo kintu cyaratangaje warangize ikintu cyaje kuba gikomeye kandi baza kumureba aramubwira ati se papa Yesu wanyoheye gana na ubu ngubu karakomeza kuryohera gusa Yesu aracyaryoshye Yesu aracyaryoshye uko akuryoheye bunyine uzarenda usaza uzarenda ukuka amenyo Yesu akikuryohera nimba koko waramurabura nimba koko waramwumvise nimba koko waratara nimba koko warumvishije Yesu ndagira nkubwire uzarenda ukuka amenyo uwagendera ku kabanga urumva wakana wowe uzarenda usaza Yesu akikuryohera nimba koko waramuriye Yesu ndazarura umuhanda yararinze aronga tamuha Yesu we tamuha Yesu we icyo nabishaka kubabwira Yesu nawe yabikira kuva munsi nakiriye n'abari imbere y'Imana sinzigera mwana kugeza ngiye mu butaka abe niyo bene wacu bahaguruka abahimba nta muhinda bakura kuri Yesu umuhinda umva wa abahimba nta muhinda bakura kuri Yesu gute uzagenda Yesu wanyoye Yesu namenye chagi rumungu tiomura aracyanyoye n'uyu munsi mbabwire Yesu aracyanyoye bene data Imana n'umugisha yabwirije avuga ku ijambo risigaye riva ku mutima nacyo yubwira yavuze ngo ubutumwa busigaye sinzi n'iyo message hari umuntu wayumvise ubutumwa busigaye ni bumwe n'ingeso zawe
ndagira ngo kubwire abanaziri mugize iminsi muntumira ariko uyu munsi nitudakorogana turakoma mugize iminsi muntumira ariko ndashaka kubabwira umunaziri nyawe umunaziri nyawe ninde ubundi muri Bibiliya harimo abanaziri batanu gusa murabaza harimo abanaziri batanu umunaziri wa gatanu niwo mukuru niwo bakuriye bose ni Yesu umwana w'Imana haleluya umunaziri wa mbere ni Isaka mwene Aburahamu undi munaziri wa kabiri ni umuntu witwa Samweli Samweli ni umunaziri w'ukuri umunaziri wa gatatu ni umuntu witwa Samsoni Samsoni ndamukunda nawe n'umwachima undi munaziri wa kane ni umuntu witwa Yohana ararusha Yesu amezi 6 amezi 6 yamurusha amavuko ndababwira naringiye kubabwira abanaziri ariko yoba ikuru y'ukwezi kose ariko reka mbabwire kuri nyina abanaziri nyina wa Yesu mbabwire na nyina wa Yohana ndababwira Elizabeth mbabwire na Maria Elizabeth nyina wa Yohana abo nibo banaziri shaka kubabwira abo babiri n'Imana n'icyayi zokomeza haleluya amen abagore bigitangaza nibitangaza umunaziri nyawe ni umunaziri umeze gute umunaziri nyawe ni umunaziri umeze gute n'umuntu wavuzweho n'Imana gusa iyo cyokoze sindabona nk'umunaziri w'umugore ariko wenda pasiteri wanyazamaka muri aba bagabo batanu ni abantu bavuzweho ijambo n'Imana ko ari batanu ni abantu bavuzweho n'Imana niba waravuzweho n'Imana uri umunaziri nyakuri aba bantu baratangaje bahuje amateka ko ari batanu ba nyina bari barabuze urubyaro kugera kuri Kabuci kugera ahandi kuri extent bavuga ngo uyu mukecuru yaripfiriye yapfuye atavyaye timubiza amakuru ya Sara timuyazi nyina wa Isaka murayazi bakecuru cyane murayazi yazafite imyaka ingana hanyuma nyina wa Samweli nawe murabizi na nyina wa Samsoni nawe muza makuru ye ntabwo bazavuga nyina bazavuga se wazi ko biriya ntaho nasomye bavuga nyina wa Samsoni bavuga Manoa bavuga ise Manoa hanyuma no muzi n'amateka y'uyu Yohana ya Elizabeth yaka ariyo mubwira tuvuge ngo amen naratangaye cyane maze gusoma ano makuru twasomye hano muri Luka amakuru y'uyu mukecuru n'umusaza uko umwaka watahaga abatanzi bakoraga tombora erikade kijya muri Kongo erikade yari tombora murabona bari abantu baba magicien cyangwa se amagicien bose sababuze amagicien n'umuntu ushaka kugwenda ubwenge umuntu wese ushaka kugwenda ubwenge icyo koze n'abantu nabo n'abantu bahenda n'ubwenge ariko tambura kwaki n'umuntu uzugira ati akakwereka ikibiriti cy'imyanda iciyemo akakwereka harimo rimwe bigaze kumfana koko nayiremesheje akaka umushi yaraje anyereka ikibiriti anyereka kirimo imyanda hano kumbe n'utwantu tuciyemo yarangiza akakubwira ngo nyereka ayakweretse nk'ibiriti nka 5 kumbe byose birimo imyanda akakubwira ati nyereka ikitari n'imyanda cyaka kubwira ati nyereka ikirimo imyanda akakwereka ukabona ayikweretse neza ko urayibona yanya kumbe n'imyanda iciyemo yaje guhindura no kwereka kugira agutsinda akagicurika akakwereka kano gace k'epfo katarimo imyanda kuri ubu kandi umubwiye ati
urimo cyose gishoboye usanga ariko kubesha bari abantu tuzanizere na nyenga uko umwaka watahaga bakoraga tombora none iyo tombora bakavuga ngo uyu munsi umutanzi uri buje gutanga ibitambo uwo bakoze kuri tombora bakora kanjenje bagira karirengura katolika rirengura mutagatifu bakora ku rutoki rwawe bakavuga babona ari wowe utombora bakavuga ati ni runaka uje gutanga ibitambo ngo hanyuma bagera ku musaza ise wa Yohana Zakariya baravuga ati uyu munsi Zakariya ni uri buje gutanga ibitambo mu nzu y'Imana kandi ngo nubwo yarashaka ngo ariko ngo yaragikorera Imana n'umukecuru wa Elizabeth ngo Imana yarabarebaga gukabishima ngo Imana yararebaga gukikabishima ikumvira abanezerewe umunsi umwe yinjiye ahantu baza batanga ibitambo urumva baraga gutanga ibitambo umuntu akajya ahantu batamureba akagiriya agatangira gutanga ibitambo agashimira Imana agasenga akavuga ngo uwo mwanya ari gutanga ibitambo ari ahangaha hirya mu gakinga ngo marayika w'Imana ngo baramubwira ngo Zakariya we nubwo ushaje ngo igihe cyose namurebaga mu maso yanjye ngo narakwishimiraga ngo narakurebaga nareba mwicaye n'umugore wawe ukuntu mwitwara ukuntu mumeze ukuntu umeze mukabishimira ngo none ngiye kuko igihembo uriya mugore wawe Elizabeth agiye ngo kuzaza umwana w'umuhungu kandi uzamwite Yohana arambwira ati marayika urinde ati ndi Gabriel none uza amakuru yaje sindayazi uza amakuru yanje warabajije urayazi uza amakuru yaje uko bimeze ati nza amakuru yawe ati je ureba hanga ndi Gabriel ta wundi muntu uciye hagati n'Imana Imana izimbwira kazana mesaje ta wundi muntu uri intermediaire Imana imbwiye kuri Bukuru nzamanuka kimanukira kazana mesaje tarivu amakuru nkuzaniye na amakuru y'inoka aramubwira ati umva mse marayika uko bimeze amakuru wambwira kurabwira amakuru ushobora kudangaza jewe dumusa uko wabona ngana imvi zanyishe uko wabona n'uruhano nubwo munyishimira mu ijuru hari ibintu utakikene ayo makuru ruzaga bagumye kuyampanurira abayumbe babusoka bataramagucyo bakunda hasi bakambwira ngo urabyara ayo masezerano narayaretse reka we nazasoreza mu ijuru eba expert akagora kanje kaza kagendera ku kibaro ta gahunda yo kubyara tugifite wihangane usubize iyo message ku mwana barangize marayika aramubwira ngo ubwo upinze message yanjye aya makuru uzayabona utakivuga guhera none uramenye ubaye tuzosubira kuvuga amakuru kandi kidakureba kabona uragenda uvuga amakuru Imana ni igitangaza hagiye imbere cyowe anjohera cyane kuruta ibindi byose twariye bikaturyohera nimba wariye ibiryoshye cyane uzagerageze urye no kuri Yesu wumve itandukaniro Yesu araryoshe mu bantu b'Imana. Amen. Ndabona ko isukura araryoshe. Nutawe umugore urasanga twita azabyara umwana kandi uwo mwana muzamwite Yohana. Waragenda akicikoza mu gitanda umugore abarasana. Ndangaza cyawe. Niyo muntu watangaje. Umukecuru wari utangiye kugenda ameze gutya imutuzi udukecuru twahuye n'umusaza kandi batuzaye utangiye kugenda ngo
ngo bucya batangira kubona atangiye kwera arebutse reba iyo wahuye na Yesu bucya batanga yabaye umudepite asigaye agenda gucya nk'abandi bose ngo aratwita ageze amezi 5 yarabishe ari mwireko umukecuru yari asigaye ajana twa dukopo tw'abakobwa b'iki gihe b'amafilime ari bacu twangabaye tangira nawe kuzagenda bakivunya mu gihe nagara umukecuru wagenda batangira kubona agenda Yesu neza neza Yesu yakugezeho uzawunamuka ukuzawunamuka ugasanga kureba atangira kugenda ashima Yesu Yesu umunsi wo kuza mu mico y'abayuda ku munsi wa 8 bajanaga umwana k'ibingibi tuvuga bamujanaga mu irangamimerere cyo bita bukuru icyo gihe nicyo gihe baje ni ngibi zacu natwe dukora zo kuja kubarika ku munsi wa 8 mukwiye kuzaza muza kubarikisha abana nimba mutaraho barika nubwo yo bangana kanje muzomuterure muzane mu mubare kujya abanyamafuti benshi kibabaritse muzamubane bameze cyo muzana abana bandi bashake nashaka barashatse muri 40 mumuzana hano bamubarike ayo mafuti menshi muzamubona kutabariko kutabarikirwe uzamubwira ngo none ibintu by'Imana tubaho biseriye iyo tutabikoze neza biza bitugira ingaruka ayo makuru murayazi cyangwa kindabagira amakuru mutazi muyapinge ariko niko bigeze rero ngo twite agejeje amezi 5 nibwo marayika kandi Gaburiyeli wa wundi wamugendereye nibwo yagiye kuri uyu munaziri w'imigiye kubabwira witwa Yesu nibwo nawe yaje agenderera ngo umwari utarigeze abonana n'umugabo umukobwa mutoya w'umunene Mariya ngo yari mwene wabo na Lazaro cyo kintu cyatangaje yari mwene wabo nubwo umwe yari atuye Buyuda undi akaba yari atuye Galilaya ariko bari bene wabo bari bavukana mu miryango ngo marayika nawe arasara mugendere waramubwira ngo mukobwa urahirwa kuko inda yawe igiye kuzasabinda ngo y'umwana ngo kandi uwo mwana nawe n'umuzara uzamwite Yesu mukobwa arambwira ati papa izo birashoboka gute uzasabinda se tarashaka cyangwa nzasaba ikinyendaro atoye ushobora kuba ikinyendaro ariko cyiza ikinyendaro cy'umuka muzukuri nta mugabo uzaba ufite ariko uzasaba ati ku inda yawe irahirwa kuko ngo uzaba ufite inda y'umwuka kandi ngo uwo mwana w'umuntu uzazana witwa Yesu ngo niwe uzaba ari umwami w'isi yose niwe uzaba ufite misiyo yo gucungura abaremwe bose rero wa mukobwa urahirwa barangiza ikintu yakoze aramubwira ati rero ubwo bimbwiye ndashaka ikintu kimwibwira urinde aramubwira ngo ni jewe Gaburiyeli ngo utagira uduciye hagati n'umwana ngo iyo yambwiye message nzanyizana direct ivuye ku mana gukikinisha kayizana kare ku muntu ni jewe rero iyo message ubwiye ivuye ku mana urayemera cyangwa tuyemera nawe umereka kasakari yamavuga ngo ubwo ari wowe ariko Mariya nawe ni ikindi gihume mureka abaturika bamusenga abaturika hari naje Mariya mutagatifu yamavuga ko ubwo ari wowe ubibonye papa ngo nanjye ndasemeye bibe uko wabishaka uko wabivuze Gaburiyeli yamavuga ngo uriya mwana w'umukobwa wambwiye papa yemeye message yose
umuja wawe ndabyemeye. Abakecuru babiri umwuka w'Imana ngo araza aramubwira ati nutwita uzasure mwene wanyu witwa Elizabeth nawe afite andi makuru. Nta muntu n'umwe wari ubizi mu muhanda ko Elizabeth atwite, ariko se wowe ubikeka umukecuru ungana na Sophie none arangana na Sophie kaka afite k'ijana n'itanu. Ndagira ngo niko batekereza Sophie yatangaza gikomeye. Nta wari ubizi uzoje kumusura kubwira amakuru. Niyo hano twasomye ngiye kurangiza kugira ngo abakecuru baje kujyana. Sibyo abakecuru? Imana bamugisha. Ngo amaze gusama nawe atangiye kumva ko akantu k'agaseseme kaje. Abwira biwabo ati ngiye gusurana kwa Elizabeth mwene wacu. Niba ari kwa Elizabeth nta kibazo. Igendere. Bamuruhusha. Mariya ni igitakaza. Amen. Ngo bamuruhusha aragenda kwa Elizabeth aje kumusura. Ndamukanya niyo yabaye igitakaza. Ngo akimwegera gusa aguruka papa ngo uhobere gato. Ngo amuhobeye ngo ijwi ryinjira mu matwi yiwe ngo riragenda riramanuka mu ijosi. Ririnjira rica mu bihaha rigera kuri wa mwana twinde. Ngo umwana ngo asimbagurizwa n'ibyishimo z'indamukanyo gusa. Numva icyo kintu niyo ngiye kurangiriza. Ngo umwana asimbagurizwa n'ibyishimo z'indamukanyo ya Mariya na Elizabeth. Ngo umwana arasimbagurika ngo ibyishimo biramufata atangira kugenda. Iyo yari misiyo ya Yesu. Iyo yari misiyo ya Yesu. Usibye Yohana wasirinze gusoma abandi muba mukiri mu bitotsi byinshi. Mutazi amakuru. Aha niho hagiye guhura umwuka w'Imana n'umuntu. Hano hagiye guhura n'ikintu bita ingeso zacu. Nizo zigomba kubwiriza abantu. Kigusuhuza ugomba kumenya ko ndi umukristo. Kurumva hari umuntu uza wamukeka akigusuhuza gusuka mu mukeka ukamuvuga ngo ukamutangira kwishisha. Ukavuga ugahamagara yonyiti runaka arashubuje. Ugatangira kugira kakantu k'urumeza. Ariko wenda sabana nyabiyoke. Naho muri Argentine mugana w'amusaza. Ukivuga gusa bakigusuhuza gutya bikwiriye guhita bimanisha uriwe ukamenyekana ugatambulika. Ngo akimusuhuza ngo ijwi ry'indamukanyo ye, ijwi ryo kuramukanya gusa ngo rimanuka mu matwi ye riragenda riramanuka rigera mu gifu ritangira kubyinisha umwana agira ibyishimo mu. Uyu mugore Elizabeth avuga amagambo. Aravuga ngo ndahiriwe mu bagore bose. Nguko ndamukanyije na nyina w'umwami Imana yacu. Umwami w'imitima yacu. Yesu abafarisayo baraje baramubwira ngo se ni wowe Mesiya cyangwa hari ibindi dutegereje? Ni wowe mwana? Ni wowe uzatuyobora? Ni wowe waje? Bakecuru ukaba tube ariko umusizi baramubaza ati se ni wowe cyangwa ni wowe? Yesu arababwira ati je naje ku mwami w'imitima. Ntabwo naje kurwanira ubu perezida ntagiti shaka. Je gusa muzodekere imitima yanyu. Jewe niyo nshinzwe kudiringa nayo. Ayo magambo twaje tuyaganira na bene data. Ndagira mukubwire ingeso zawe ukiramukanya batangire kuzitanga. Aho utuye niba kurebe bitangire kuvuga ubutumwa. Ni gute tuba muri quartier ugahindurwa n'umuntu
n'umuntu uvuga utaramuhindura wowe umuntu akaza akaguhindura akavuga ngo jewe dusambane nawe uwo muntu nuko atazi uwo uriwe nuko nawe ataramira kugurira oya nuko atazi yuko uri umukristo umuntu uza kukubwira musambane ngo ndagukunda arakwanga yaramusuzuguye ikindi arabizi neza kuko ubikora ntawoza kumbwira dusambane nawe atazi ingeso zawe kuko kugira zonyine ngo atinyuke hari uko yambonye bishobora gutuma nyabora akambwira iryo jambo niba kubona gusa nibatere guhimbaza Imana niba kubona bamenye ngo runaka ni umukristo nibashaka bakwitenda ingoje niyo matero biriya hari ngwaye ngo ni umuturage nisa ntakibazo umuturage wa Yesu niba kubona bakubone n'Imana imyitwarire yawe imuvugire yawe ingeso zawe urukundo rwawe ndagira nkubwire Bibiliya iratubwira ngo icyo wifuza ko bakugirira ngo ari kigirira na mugenzi wawe wakwifuza ko umwana wawe bamusambanya bamufata ku ngufu kuki uje gufata abana kuki uje gusambanya aba bana wasambanya umwana wawe niba umuntu akubwira ngo ngwino dusambane naragukunda uwo muntu umenye ko akwanga kuko gusambana ni icyaha kandi abagushize abashatse kugukoresha iz'urwara muzayimana yanga harimo gusambana kuko ni ibintu bikorerwa indani mu mubiri mu maraso umuntu nakubwira ngo namukoze gusambana uzoga ngo uranyanga uri dayimoni iteye ku manywa n'ijoro ni wowe nza ndarandota ni wowe uzucuragura iwacu uzatumenya niba hari n'ikapfuye iwacu muzayimushinje muri nyinshi uwo muntu ni umugome muzamuke aya makuru mbabwira niyo cyangwa se niyo ntabwo gusambana n'urugo oya ayo makuru umuntu nakubwira ngo sheri ngo ndagukunda gusambana uzahita umenya kuko yishikaze wawe niba na nyoko arapfuye mu buryo butazwi cyangwa se uwo nguwo muzamushinje neza igihugu rwose uzamubwire ati mukecuru yagiye igihe kitageze ndabona ko ari wowe ushobora no gutanga ikirego muri leta bakamubwira amakara cyangwa disinefu cyangwa muri brigade yawe ayo makuru muyamenye kuko si urukundo kuko rero ngwicyo utifuza ko umugenzi wawe ukorera nawe ntuzifuze kubikorera abantu kandi niba hari icyo wifuza ko bakugirira ukigirire niba utifuza ko zubaka umwana wawe bikwiriye no kubaka umwana urazumva mureke reka ndagirize kuri aka kantu twasomye umuntu umwe ngo yigira shasha arijijisha abonye Yesu baramubwira ngo se papa ngo ndinde bose aramubwira ngo umeze nk'abandi bari muri cya gicu cyafashe umuntu ngo wari uvuye i Yerusalemu ariko Yesu ni umwami w'imiti ahimbazwe hashimuwo wambariwe wabizure hashimuwo wambariwe Yesu aramubwira ngo kuri ibi aramubwira ngo hari umuntu Yesu ni igitanga aramubwira ngo hari umuntu ngo wava i Yerusalemu ngo ari kumanuka aje Yeriko
ngo ashitse ngo ava mu gaco k'abambuzi ngo abantu b'abajura baruhebwa b'amarira ngo baramufata bamwambura ivye bagerekaho no kumukubita ngo bamusika ari umuntu yariko yigendera gusa bisanzwe munsi kuko yogera hari yake turishira nimba ari rukomo niba ari kajya kahanda kabikaza kama murukomo yarukono ndashaka kubafata kuko twatwacije kuko yari kumanuka hari ngo akimanuka gatoya ngo ahura n'abambuzi ngo bamushira hagati baramukubita baramukandagira ngo basigagiye gupfa urumva baramukubise bamwambura ivye ngo bamare kumwambura ivye bamusigagiye gupfa bamutaho ngaho kuko bakavuga ati uyu nguyu taco kikimariye n'ubundi yapfuye tumureke ntazanavuga n'amakuru n'abamukubise ngo mare ngo umutanzi umwe ngo ari kugenda mu nzira ngo amucaho ngo amubonye ukuntu yababaye cyane ngo arakebereza aca hirya ariko zivuga neza cyane ngo arakebereza ngo aca hirya aramuzenguruka aca hirya kugira ngo atamubwira ngo wamfashije kandi ari umutanzi ndaza kubabwira abatanzi n'abari ngo n'umurebe nawe amugezeho ngo arigeza buke abatanzi murabazi abatanzi ni abapasiteri pasiteri wanyu n'umutanzi hanyuma abarebu murabazi abarebu ni abakristo mwebwe n'abarebu nabo ngo bamugezeho nabo barakebereza batabasara atababwira ati mufashe mutabara nabo baca hirya mu gashigo baragenda barakatiza baraza baratamu noneho ngo haza umusamariya umusamariya ngo ahagaze ngo arapfukama ngo amusiga amavuta ngo aramwomora aramureba arakaririmbo marini yumuje amavuta y'icyogeshi yafutse ikumazoze yagendimu yanyuzeho babaye akibambe n'urukundo barayobora barangiza ishuri leta yangire rwose hano hari munani y'umusamariya umusamariya muramuzi umusamariya ni Yesu ndagira ngo nkubwire ikintu kimwe abantu pasiteri yo gucaho babaye ukanamusaba akakwima agatanga ntanavuge n'amakuru yawe ntabwo mvuze iwanyu ko ari umugore cyangwa ari icaruko ariko nawe yo gucaho akakwihora uyu mugabo bacaka abihora akagenda jewe ni ugucaho ubabaye ukambwira ngo wamfashe jewe umuganga marayika ndumuhinda ndumunyamurenge no guca ubabaye kandi bakuse bana kwaguye ibyaha mubyibuke neza buriya abantu bakunda abafite ntibakunda abababaye abenshi bafasha abantu bazi yuko bazabishura akamara rero ngo runaka agiye kuja muri Canada irumara ko muvuga akamatangira kukugira inshuti akaza gusura n'umugoroba nawe wamusuye kereke yaraho uriya umunsi umva papa umuhungu ugiye kuja hanze wirinda abantu bagusura umuntu utagusuye kera naza kumusura umubwire ngo ugiye cyo gusura nawe abo nibo bantu tibazakenera gufasha
uwo gufasha bazakenera gufasha utari uwo gufasha dana amasazo gufasha yakubona umeze neza ngo yekune mwene wacu ngo turabungo mama ngo na sekuru ngo na sekuruza ngo banyina ne bakora ngo ibyo misana kajyanye n'ngo jya ugatangira kuzana amasano ngo data ngo yaturanye ngo na sekuru bico gihe ngo bari baragabiranye isoya zagamuruka ibigeze umusamariya mwageze ngo aramwomora ngo aramufata ngo aramubwira ngo aja kumugora ngwino nguheke kujane ku ndogobe yanyu kujane kw'icumbi kujane kwa muganga ikintu yamukoreye kubibabwira n'iki yaramuhagiye aramwomora ibisebe byose arabivuza ngo arangiza amujana mu hoteli kubera kuko ivyo bari bazamuye aramubwira ngo jyama hano papa ngo amusigire denariyo zibiri denariyo sinzi wenda agaciro zari zifite muri ico gihe ngo aramubwira ngo denariyo uzozishure nyiri ikicumbi nyiri icumbi muri no hoteli ngo hanyuma nuharara amajoro menshi uwawe udafite imbaraga ngo izo nazo ngo ico giciro naco ngo uzokimbaze naco zocishura munyumvishe nta wundi wakoze ibyo ngibyo ni Yesu yamuje abagutaye igiciro cyinshi yavuze inguma zose agenda imubo yanyuzemo babaye abirambe n'urukundo yadusanze mu rupfu adusanga mu mubabaro w'igitangaza aho tutari dufite icuriko n'Imana kandi isano twari dusigaranye n'Imana Yesu aravuga ngo nawe ubabaye nawe turi mu bayacunguje amaraso urimo mukeke nawe yagusanze hari nawe aragufata kugira imbabazi aravuga ngo inguma zawe zose arazihanagura aravuga ngo n'ibiso watakaje zose n'ibindi uzorya mu kindi gihe nabyo bazabibaza zabyishe ngo niko Yesu azabibaza ukeneye mu buzima ukeneye umusamariya ibyo bintu mbikubwiye ukeneye umusamariya ukeneye umugiraneza ukeneye umuntu ugweka ku mugongo akakugirira imbabazi ni ukuri umutanzi yo gucaho akagucaho ubabaye bamubwira akakwihorera umurebu nawe yagucaho akakwihorera ariko ubwira Imana yaziranye ucibwaho usenga Imana yaziranye uyu mugoroba uhure n'umusamariya akubereye tukeneye umunyazishi tukeneye umuhinzi nyarike ubaye mukanditse bene wanyu utibaba bene wanyu wabaye uyuka ke ndamuvuga umushiki wawe binyabireke kuki nyarike ndarenyeza niwo yavuke ni umwana wo kwitanga kuki muriho nta bene wanyu mufite nta bene wanyu ugira mukeke urabagera kujya wiyereka inyabiheke mu kandi y'Rwanda igatsinda hano bafite idobo kuki muri yazo mukeneye umusamariya mukeneye umuntu wo kubaheka mukeneye umusamariya
niko mama kene musa basi kene musa kene umuntu w'ibaba uguca akakubwira ngo nawe uri mubo ikutisha umusamari umugira neza umuntu utogucaho ngo abebe akatirisa kene musamari wose urimo yakigene hanyuma ukeneye umusamari akwishurira imyenda yose n'ibindi bisikaye azabyisha. Yesu yaraducunguye aducunguza imbabazi nyinshi. Ndagira ngo nkubwire iki kintu. Ukeneye ikintu kimwe. Nyuma kuba warabonye umusamari wagucunguye akagucunguza amaraso y'igiciro cyinshi. Wewe usabwe iki? Wewe wa Umunaziri usabwe iki? Ndababwira kamukuru wanyu cyangwa se wenda ndavuga abaririmbyi b'Abanaziri ko abandi harimo ababyeyi bobyara. Ndagira ngo mbabwire baje murasabwa ikintu kimwe. Ingeso zanyu ukiramutse umuntu gusa agomba kumenya ko uri umukristo, agomba kumenya ko uri umunaziri. Umunaziri ni umuntu Imana yavuze ijambo. Imana yari yaravuze kuri Samusoni iramubwira ngo wewe nzaguhamagara, wewe ngo ngutanze kwa so ko umuntu uzakiza Abanyisirayeli amaboko y'Abafilisitiya. Niba Imana yaravuze ngo turabanaziri ikaduhamagara tukita, muranyumva Abanaziri? Ni gute ushobora guca ku muntu akamenya ko utari umunaziri? Niba ushobora guca ku muntu akamenya ko utari umunaziri, takwanya vuba vuba bamubirwa musoko ushirika. Ibyo mbabwira uko tava mu murimo kuko uri kwica umurimo w'abantu. Umunaziri ni umuntu agisuhuzanya gusa, hagomba kubaho ifekite mu muntu. Ngisuhuza pasiteri agomba kumenya ko ndi umukristo. Ndagushima. Ibi mpamvu gano kubivuga ndi ku gatondo. Nemeye guhimba. Nimba naremeye guhimba ngomba kuba umunaziri, umuntu Imana yavuze. Tekereza ndi kuvuga gushya nasohoka kabwira umwana w'umukobwa ngo tuje gusaba. Uwo muntu akwiriye kugira ameze nk'aryashamye rizakurwaho bakaritema bakarishyira ku ruhande bakajugunya mu muriro. Tugisoza abana bacu bari mu nda zacu bagomba kugira ibyishimo bagatangira gusenga. Aya makuru mbabwiye timuzongera kumena umutwe mugani wa pasiteri Karike. Aba bantu bababwirije tukabinginga tukavuga none tukameneka imitwe. Aya makuru mpamvuga murayazi, ni amakuru pasiteri yirirwa avuga. Ariko niba tudahinduka dusohoke hanze, muve mu rusengero mureke kuturirimbira inzuzi, kuko umwuka uri muri twebwe niwe duha abana. Niba mfite umwuka w'uburozi nkaba nshobora guhagarara ndi kubaha, nkaba nshobora kuririmba ndi umurozi, nkaba nshobora kuririmba ndi umusambanyi, nkaba nshobora kuririmba ndi iki, umva nkubwire soka hano genda. Yesu imyenda yacu yarayishuye, n'ibirengaho nabyo tuzabyisha. Niwe munaziri w'ukuri, niwe munyengeso nziza, niwe musamariya waduciyeho akatwomora ibikomere byacu n'ingoma zose twagize. Imana ibahe, Imana ibagirire neza. Nizera ko mesaje tuvuze yumvikanye. Data wo mu ijuru bamugishe.